None nuko ndi inshuti na nyina, nkomeze nkaza fast, ubundi mpita nguhina. Duhanganye iminota myinshi wamarana zeru, ndabyoroshya kuko ufite ubuvasi bw'abademu. Inkoko ni igihangana na lion, ibyo ubimenye rwose. Mu isahani yanjye ni ngombwa ngo mbimene, uretse guca bugufi no kubaha abasaza. Na muraperi undenze kuri ubu ndetse n'ahazaza, na Eminem anyiyongoshe ntamuhutaza, naswa kana nkaka impano katarayityaza. Garuke muri screen, wowe ufite urimo ndeba, gusabye kunyumva gusa, si ngombwa kunyizera. Niba atari nje muraperi ufana byo ku mutima, nta muziki, nta mucyo, uri hasi cyane nka sima. Si ingoma nka desa gusa, indarimena amagufa. Mpamvu imwe ibitera nuko utigeze urapa gutya. Naba ndi muzima ndwaye cyangwa ndi mu isanduku, nta na rimwe uzigera undusha verse z'isuku. Nujya kurapa ujya umbwira mfate ku mazuru, umunuko nujya kunyica mbona uko mvuza induru. Urapa ufite ubwoba bwinshi cyane nk'abaruru, kandi nta n'icyo uba uvuga, mbese ni uko uvuza induru. Indobeshya barapa ku gukora hit bigombera genge, kandi naho bakuru ubwoba bwo kubona intege ikenyeye igitenge bihuza ari desa ngo bice akabiti kamwe bakabira icyuya, bakaza karimwe n'ahanganye bikarangira byiza ngitaleluya. Bana b'ubu sinzi impamvu mwashiritse ubwoba. Hanganye n'abagabo banzaniye agakumi, ni nk'inkera yiyongoshe Tyson mu ngumi. Gute warokoka uziko wakandagiye mine? Gute?